Ndaho ndacyari nyiri icumu ry'injungu nterugambo ndamugamba ruzantera amacumu nkamucumuza ndiru. Uwizeyimana Jean Bosco Kazura ni umwe mu bakunzi kugaragara mu misango itandukanye ayoboye ibirori, akaba avuka mu murenge wa Ngeruka mu karere ka Bugesera. Aha aravuga uburyo guha agaciro umuco n'ururimi rw'ikinyarwanda biri kumuteza imbere ku buryo nta kandi kazi yigeze ajya gusaba nyuma yo gusoza amashuri yisumbuye. Uyu we na bagenzi be bashyushya rugamba barimo niyo Buhungiro Clement uzwi ku izina rya MC Rumuri, niyo nkuru Eric na Mugisha Pacifique biga mu Rwunge rw'amashuri rwa Nyakayaga, bagira inama urubyiruko guha agaciro ikinyarwanda n'umuco kuko ubasha kugikoresha neza iyo agihuje n'umuco kimukura mu bushomeri rimwe mu rubyiruko ruhora rutaka. Uyu muco nyarwanda uragabura, urimo ibintu byinshi bitandukanye byo kuba byakugira uwo byakugira byo utari usanzwe uriwe. Bagukenera ugiye kuvugira inka na amafaranga, bagukenera ugiye kuba umusangiza w'amagambo na amafaranga, bagukenera ugiye kuba umusaza usabwa cyangwa usaba umugeni na amafaranga. Hari ahantu duherutse gukorera ntago ari menshi ariko twarayakoreye, ni makeya twarayakoreye. Turavuga amazina y'inka, uvuga ikinyarwanda neza wenda uvuga amazina y'inka bakaba baguhumbi bigira muri 200. Urumva kuba twakiga neza biri no mu bintu byagutunga. Bamwe mu bashinzwe amasomo mu bigo by'amashuri bavuga ko hari icyo bakora mu gukundisha abanyeshuri ikinyarwanda bakiri bato, nk'uko Uwitonze Jean Dodier ushinzwe amasomo mu Rwunge rw'amashuri rwa Nyakayaga mu murenge wa Kamobi mu karere ka Bugesera bivuga, aho avuga ko iri shuri ritegura ibitaramo ku banyeshuri birimo kuvuga amakuru hamwe n'imbyino mu kinyarwanda, bikazatuma ikinyarwanda giteza imbere abazi kugikoresha neza. Turatekereza yuko rero dukomeza gushyira ingufu aho ngaho, hari n'ibitaramo tujye dutegura, dufite salle abana bakagenda bagahanga imivugo, bagahanga indirimbo, amakino. Umuyobozi wungirije w'inteko nyarwanda y'umuco ushinzwe ikinyarwanda Bwana Jean Claude Uwiringiyimana abasaba kubera abandi urugero kugira ngo kumenya neza ikinyarwanda bibabere isoko y'ubukire, kuko iyi nteko isanzwe ibategurira amarushanwa abitwaye neza kurusha abandi bagahabwa ibihembo, ari nabyo bakomeje gukora mu kubongerera ubumenyi n'ubushobozi. Gusa nanone Bwana Jean Claude Uwiringiyimana abasaba kutihimbira amagambo atabaho bagamije kwemeza abitabiriye ibirori, nk'uko bigaragara kuri bamwe muri bo. Ngo kwiga ikinyarwanda atari uguta umwanya, ahubwo bishobora kugutunga. Ndetse ngira ngo hari n'amarushanwa twigize gukora muri 2021, ndetse n'ayo marushanwa tuzayakomeza mu buryo bw'amarushanwa y'abakuze. Nenda niyo twanyuza muri ubwo buryo kugira ngo abantu bashishikarire nyine gukoresha ikinyarwanda mu buryo bunoze. Nanone twirinda yuko hakoreshwamo nyine izo mvugo zitaboneye, abantu bagenda bihangira ugasanga ikinyarwanda cyahangiwemo ikindi kitari cyo, kugira ngo hazemo ibyisubirajwi gusa ariko ryasubirajwi ritagira dafite icyo rivuga. Kuva na kera abanyarwanda bahoze baryoherwa n'ikinyarwanda mu misango itandukanye nk'imbyino, ibisigo, imivugo n'ibindi, gusa babikoraga rimwe na rimwe mu gususurutsa abitabiriye ibirori. Kuri ubu rero bikaba biri gukungahaza ababikora bakabikuramo amafaranga, ku buryo usanga ababikora batagikeneye iyindi mirimo. Ari nabyo inteko nyarwanda y'umuco isaba urubyiruko kugira ngo rubashe kwihangira imirimo aho guhora rutaka ko rwabuze akazi. Na Spiridon Habimana ku bwa Radio Huguka.